hamaze imyaka 3 hacukuye hari mu mpera z'umwaka ushize nibwo radio na televiziyo flash twabagejeje inkuru y'umukecuru w'imyaka 70 y'amavuko nyirambona godanse ubwo yihereraga ku gasozi we n'abuzukuru be nyamara imbere y'inzu ye hari haracukuye icyobo n'ubuyobozi bw'akagari ka cyabagarura mu murenge wa Musanze wo mu karere ka Musanze kugira ngo bazamwubakire ubwiherero gusa cyari kimaze imyaka 3 gicukuwe ubwo bwiherero butarubako nirirwaga ndaja gucinchuriyo kagajani yo nirikwaga harakana akuzukuru kanje kacukuye akoba ni nyuma niho napfaga kwihengeka no twana turi hano tubunye none harari dushingiriro nari narashizeho twarari myagiwe turabora umwana w'umukobwa ari dukamo kari dutse ndatsibiranya ubababana nibo bihagikagamo naho njenjaga kubunga muri icyo gihe twakoraga iyo nkuru abaturanyi b'uyu mukecuru bababazwaga n'impamvu icyo cyobo kimaze imyaka 3 nyamara tubakirwa ubwiherero bagasaba inzego zibishinzwe ko zagira icyo zikora maze uyu mukecuru akabasha kuba yabona ubwiherero urabona abana bari kwituma ku gasozi arababaje rwose natwe twabaturanyi twagira n'uburwayi ikurikije yuko abana bakwituma ku gasozi isaze gatoro wa mwanda icambere inzu ya mbere ni wese umuyobozi w'akarere ka Musanze ni uw'umuremyi Janine yari yabwiye itangazamakuru rya flash ko nk'ubuyobozi bafite ingamba zikomeye zo kubakira abatagira ubwiherero ngo bityo n'uyu muryango nawe ugiye kuba wakubakirwa ubwiherero urebye ubwiherero turi kurangiza turi gusoza burahari gisigaye no kugenda tunoza abo batari bafite ubwiherero na busa nibo twahereyeho kandi nabwira ko biri kugenda neza ubu turi gusoza gahunda twari twihaye nyuma yaho inkuru itambukiye kuri radio na televiziyo flash kuri ubu kwa nyirambona godanse ahari icyobo cyari cyaramezeho ibyatsi cyari cyaracukuriwe kuzubakwaho ubwiherero twasanze harazamuweho ubwiherero busakaye ndetse bunakinze nzagushimira imana nzayisingiza gire bose ibyiza yangoreye nzayibyinira neza amaboko nsoze ubutumwa yambaye nyirambona godanse nyuma yo gushimira nyiri gutanga ubugingo yashimiye n'abamukoreye ubuvugizi maze agacukubiri no kwiherera ku gasozi we n'abuzukuru be cyaruzuye ndi gushimira ubwo nuko ntabaga umunyamwanda imirima y'abandi mba nari narayijambije induru zikandi mvugaho none ntawa wigeza nyiyama kugeza ubwo bayinyubakiye dore ngiyi ndi gushimira Imana Yezu na Bikira Mariya barakoze kubanzanira mudugudu yarantumbiraga nto yahumye ariko noneho yabikoze mwageza ndi gushimira Imana rero kuko nta muturage wigeza heho amabyingo agazane ku muryango tawe muri make ndi gushimira Imana ngashimira Yezu na Maria ndetse kanamba ture na karirimbo nzagushimira Imana nzayisingiza gire bose ibyiza yangoreye nzayibyinira neza amaboko nsoze ubutumwa yambaye hari benshi batarayimenya aho nyimenye irandagiye inyereka intwaro bibiliya ariyo ikandagira umwanzi zashimira Imana nzayisingiza gire bose ibyiza yankoreye nzayibyinira neza amaboko nsoze ubutumwa yambaye nshima Imana pe Umuhoza Honoré Flash TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.